kutugeza amahirwe nanone yo kubona umwe mu bizera bitorero nangwa se b'inteko ya Golden Gate watangira utwibwira ukibwira uduteza amatwi ndetse anatureba ya murakoze cyane yasashimwe cyane sinjya ku itoro rya Grand Rapid Golden Gate turashimira Imana ko uyu munsi twaza itoro ryazamutse ryavuye kuri urugero rumwe rukajya kuri urugero rwisumbuye ikaba ryabaye inteko yego icyo ushatse kuvuga rero no gukora umurimo w'ivuga butumwa yego hari ibintu bitatu abizera bose bagomba kugenderaho ikintu cya mbere kugira amasengesho bagasoma n'ijambo kandi bakavuga n'ivuga butumwa yego iyo ni bitatu nkurikije Yesu nyuma y'umuzuko amaze kuzuka yavuganye n'abigishwa be nkuko byanditswe mu butumwa bwiza bwa Mariko igice cya 16 17:18 hari ibintu bitanu bigomba kuranga abizera ikintu cya mbere bazirukana abademoni mu izina rya Yesu Kristo icya kabiri bazavuga indimi nshya icya gatatu bazafata inzoka icya kane niba gukina kica nacyo kizabatwara na hato icya gatanu bazarambika ibiganza ku barwayi bakire ubwo rero turi mu bihe bikomeye byo kwitegura itoro rya Kristo umugeni wa Kristo tugomba guhora twiteguye tugahagarara ku kuri tugahagarara mu ijambo ry'Imana nicyo rero niyo mission dufite inshingano ikomeye nk'abizera nk'abakurikiye Kristo nk'abageni ba Kristo kwitegura kwitegura kandi tugahora twiteguye igihe icyaricyo cyose nicyo ngicyo navuga nicyo mbere ndabiriramo kongera tuko Imana ikadukoresha cyane tukakorera Imana mu gihe gikwiriye no mu gihe kidakwiriye kandi tukarushaho gusa na Kristo Richard rero rumwe mu bagize iyi nteko ya Golden Gate ese waba waregeze mu ryari ukigera hangaha mwireta gusenga byari byifashe bite ese wahageze iyi nteko ihari nangwa se bakiri itsinda byari byifashe bite icyo gihe wiyumva gute ya ngiye ntago maze igihe kirekire mu itoro rya Golden Gate yego nabanje gusengera handi najemo kuhasengera ariko nasanze gahunda ziragenda neza kandi barakora umurimo w'ivuga butumwa neza harimo ibintu by'ivuga butumwa umurimo urakorwa neza nicyo umurimo rero hano muri Grand Rapid umurimo kugenda utera imbere icyangombwa niyo haboneka itsinda hago ni ngombwa haboneka itsinda ry'abantu bari mu murimo w'Imana bakurikiye Kristo yego nicyo ngicyo navuga ku itoro rya Golden Gate kandi ndabona umurimo wo gutera imbere urumva se ku mutima wawe umeze utemba mutima ufite bitewe nuko mwahinduwe inteko mutakiri itsinda urumva umeze ute muri uyu mwanya ya mutima ndanezerewe kubera ko no murimo w'Imana wo gutera imbere cyo bivuga ni ukuvuga ngo tugende turushaho gukora nuko ngo tugiye kongera kurushaho gukora uko twakoraga kugira ngo murimo w'Imana utere imbere kandi twebwe ntitugaragare ahubwo Kristo ahora tugaragara abantu ntibumva ari twebwe tuvuga ahubwo bumve ari Kristo uvugira muri twebwe turushaho gusa na Kristo niki ushobora kubwira abizera bitoro rya Adventist umunsi wa karindwi babarizwa muri leta zose uko ari 50 zigize Amerika kinagira Adventist b'umunsi wa karindwi bo muri leta zumwe za Amerika kongera gusubira ku ndangagaciro z'abizera tukareba ko dufite ibimenyetso Kristo yavuze kugira ngo abatubonye batubonemo ko turi abakozi b'Imana batubonemo ko dufite amavuta y'Imana kandi itorero rya Kristo rirafatanye ijambo ryiza ravuga ngo ijambo ry'Imana ravuga ngo ngo nabambanywe na Kristo ariko si ngiye uriho ahubwo ni Kristo uriho muri ngiye ibyo nkora byose mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akamfira iyo ni Paulo yandikiye abagalatiya abagalatiya igice cya gatanu murongo igice cya kabiri murongo wa 20 ubwo rero twebwe reka dupfe kuri kamere zacu ahubwo Kristo akuruye muri twebwe ndabwira itoro ry'abadivantise hano muri Amerika kurushaho kura ibikora byivuga butumwa nibwo bazatumye ko turi abakristo Richard reka tugushimire kuri uyu mwanya uduhaye
kandi reka twifurize itorero nangwa se inteko ya Golden Gate gutera imbere kandi nzi neza yuko Kristo ari kumwe namwe. Imashimwe cyane, murakoze cyane. Murakoze cyane.